rugendo rwe. Amen. Amen. Kasi ko mutamukomeye amashyi Imana. Cyokozura ebana, ni ukuri kw'Imana. Ebana, none se watangiye kuririmba ryari? Kubitekereza. Iyo ndirimbo ni yawe? Oya, niyo muri korali. Urimba muri korali? Nari ndimo. Muri wayivuyemo? Nabaye mbiretseho, ariko ngiye kuyisubiramo. Ugiye kuyisubiramo? Wabaye uyikatiye. Aho nimukiye ni kure, bisaba ngo nongere nimuke. Vestina na Dorcas urabazi? Mm. Ukunda uturimbo twabo? Ndadukunda. Mwiriwe neza abakunzi abo mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba n'iburengera byabyo, mumeze mute? Mumeze neza? Uyu munsi turi kumwe na mushiki wacu. Mushiki wacu, mumeze bite? Meze neza. Ko mbona utishimye se? Niki kibura? Ndishimye. Niki kibura? Umeze neza se? Amafaranga yabonetse se? Nari Amafaranga arimo araboneka? Gahoro gahoro. Ubu bintu byarahenze ariko. Byarahenze cyane. Ni ikihe kintu cyahenze kikakubabaza cyane wakundaga mu byo kurya? Ni umuceri n'amavuta. Akaboga se? N'akaboga nako karahenze. Uragakunda byatari? Cyane. Akabenzi se? Oya. Uri umusilamu? Oya. Kubera iki utagakunda se? Ntago nkakunda gusa. Nta birenze. Icyo kunywa se? Njyewe nkunda kwinywera fanta n'icyayi. Akabyeri se? Oya. Umugabo unywa byeri se ntabwo wamukunda? Namukunda. Kandi wowe utabinywa? Nese kuba ntabinywa bivuze ko ntamukunda? Oya. Hari igihe bavuga ngo Nkunze umuntu ntabwo mba nkunze. Hari igihe ngaza ngo yasinze, ngo ugasanga ngo ararwanya, bibaho? Oya, ntabwo ibyo byatuma ntamukunda. Ase muri ino minsi n'ikibona kiri gutera iki gutuma urubyiruko rudashaka cyane ugereranyije? Ikintu kiri gutuma urubyiruko rudashaka ni ukubera inzoga baba birirwamo, bakangiza amafaranga. Hato na hato ugasanga bararwana kubera ibyo biyobyabwenge by'inzoga baba banyweye. Kandi abantu bavuga ngo urubyiruko narwo rwisobanura ruvuga ngo nta mafaranga rufite. Amafaranga bayapfusha ubusa, bayajyana mu bidakwiye. Bayakinamo ikiryabarezi. Mu biryabarezi no mu nzoga, kandi ayo ngayo bakayabyajemo umusaruro. Abantu bavuga ngo abamama, ngo hari ahantu navuye bita i Murambi, barambwira ngo abamama babo bakunda gukina ibiryabarezi, nibyo koko? Birashoboka, ntago mbizi kuko ibyo ntago njya mbimenya, bimenya ababijyamo nyine. Nyine ngo urebye ngo umugabo ngo amusigira amafaranga ngo kugira ngo ahaye ishema abana, bagahitamo kuyajyana mu kiryabarezi, nibyo koko? Ukaba ibyo bintu biba bikwiye? Ahandi hari umugore wakinnye urusimbi. Oya, ntago bikwiye, ntago ari byo. Ibyo nzi ni uko njye mbabona banywa ibyo biryabarezi, sinzi uko babijyamo. Noneho hari umuntu wambwiye akantu, nanjye ndashaka kukakubaza, ngo kera ntabwo abagore baryaga ihene. Nanjye niko mbyumva. Umugore w'inguriye ihene ngamira ubwanwa, nibyo? Ntago mbizi. Cyangwa bwari ubusambo bw'abagabo? Ni ubusambo, ni ubusambo. Ni ubusambo, ni ubusambo cyane. Eba ntaribi kabisa, ni ukwiganirira bisanzwe, hari ubwo ari ibintu birenze? Oya, nta birenze. Nta birenze. Ukunda uwe muhanzi se mu Rwanda? Umuhanzi nkunda Gerardine. Gerardine aririmba indirimbo z'Imana ariko? Cyane. Na Theo bose babireba? Buravan se ntabwo wamukundaga? Abo ntabo mba nzi. Abo ntabwo uba ubazi? Mba nzi abaririmba indirimbo z'Imana gusa. Bonyine nibo ubuzi bonyine? Kabisa. Bana, ukunda Imana byatari se? Cyane. Ujya utura se? Ndatura. Amafaranga menshi watuye mu rusengero nangahe? Ntabwo nayamenya. Ntabwo uravuga ngo ufate 100,000 uhite ujyana mu rusengero? Aya nabibona se? Aya. Ubibonye ariko wabiba? Mbibonye nayabaha. Wayaba? Ntabwo aba ari bubu uyahaye utanze 10% cy'Imana gifasha abakene. Ngo abapasiteri ngo ni abakire kurenza abakristu bayobora. Ni ukubera ibi byose biva mu gusenga nyine, baba basenze. Bo barasenga cyane. Imana ikabakingurira amarembo. Waduhe nk'umurongo umwe wo muri Bibiliya se tugenderaho no munsi. Umurongo wo muri Bibiliya wowe uwo naguha? Nkanjye urebye nk'ibyaha mfite. Nk'ibyaha, nta byaha, cyakoze wowe naguha mu Migani ibice 24, ukawusoma umurongo waho wose ukawurangiza. Ahandi naguha. Ni muri Yobu bice 5. Aho ngaho niho nasoma. Wowe niho naguha wasoma. Nta tuntu turimo se wambwira twahita tungura nkahita nsoma aka kanya? Utuntu turimo muri Yobu, ahagufasha iyo uri gusenga havuga ngo hamagara noneho hari uwakumva mu bibazo ufite, mbese uwo mubera watabaza n'indi nyine nawe ubwo ugomba kumumenya. Warebye filime ya Yesu? Narayibonye. Hari ahantu Petero nyine Yesu abwira Petero akamubwira ngo inkoko itarabika gatatu ngo uraba wamaze kunyihakana, nibyo? Nibyo. Iriya nkoko yari iyande se? Iriya nkoko yari iyande? Ni Imana yari yohereje. Ni iriya nkoko ni Imana yari yayohereje. Tuba turi kuganira nta kibazo, sibyo? Bana, ni ukuvuga ngo bana, ariko uri umukristo byatari biragaragara. Ndagerageza. Biragerageza. Ntabwo nabihamya neza. Ntabwo wabihamya neza. Bana, ubona se muri ino minsi Imana iri kutwumva ra ugereranyije nka kera? Bitewe n'uko wayishatse. Ubundi Imana iri muri twe, yicaye muri twe. Uko wayishatse niko igusanga. Kandi twese twifuza ibyiza. Mwifuza ibyiza ariko ntabwo mubisaba nk'uko bikwiye. Ntabwo bigenda uko bikwiye. Hari nk'umuntu ujya mu rusengero ashaka umugabo akamubura burundu. Biterwa n'uburyo yatitirije Imana. Uwo muntu nyine ni nk'iyo nama wamugira nyine tu? Uburyo yajya abikoramo. Namugira inama yo gusenga cyane, akajya yiyiriza, akiyegereza Imana nyine yiherereye we wenyine, atagendera mu gikundi cy'akavuyo. Imana irakumva. Mera wanjye, none se nkubaze utuntu se? Ni utuntu dusanzwe tu. Hari ikibazo? Nta kibazo. Iyo bavuze Mineduc wumva iki? Mineduc ntago nize. Ntago wize? Ntago nize. Nkubaze akandi kantu koroshye. Iyo bavuze rond-point wumva iki? Rond-point numva ko ari nko mu muhanda, ntago mbizi. Saba byaturimbira akarimo k'Imana se nk'umuntu nyine wahaye igitekerezo cyo kujya gukizwa tu. Keza tu. Waririmba ntari? Birakwiye kugushima Mana nzima kubw'uyu murimo washyize muri twe, wabaye itangiriro ry'uyu murimo uzawusohoza uko wawutangiye ho. Birakwiye kugushima Mana nzima kubw'uyu murimo washyize muri twe, wabaye itangiriro ry'uyu murimo uzawusohoza uko wawutangiye. Abo wahisemo tuzamuye amajwi turagushimira yuko watwibutse. Mana ntabwo ujya ukora umurimo wawe igice, Mana urawuzuza ukawusohoza. Murimo twahawe ntabwo ukoze isoni, uwukora neza Mana iramwubaha ikamwubahisha, kuko yayumviye iyobora urugendo rwe. Amen. Amen. Kasi ko mutamukomeye amashyi Imana. Cyokozura ebana ni ukuri kw'Imana. Ebana none se watangiye kurimba ryari? Kubitekereza. Iyo ndirimbo ni yawe? Oya, niyo muri korari. Urimba muri korari? Nari ndimo. Muri wayivuyemo? Nabaye mbiretseho ariko ngiye kuyisubiramo. Ugiye kuyisubiramo? Wabaye uyikatiye. Aho nimukiye ni kure. Bisaba ngo nongere nimuke. Vestina na Dorcas urabazi? Ukunda uturimbo twabo? Ukunda uturimbo twabo? Ndadukunda. Hari akuzimo se? Hari akuzimo nta kuzimo. Sana ari bina. Reka mutwa Gerardine. Twa Gerardine. Nawe ni uwa kera. Ni uwa kera ariko ndamwemera. Uramwemera? Ushaka ko arimba? Cyangwa muri kugenda? Nta kibazo nagashobora. Sana ari. Turirimbe. Akarimbo ke ka kera yaririmbaga ngo bizaba ari ibirori. Bizaba ari ibirori. Urayizi? Nzimo gakeya. Ngo tuzaganira n'Imana Data, urayizi? Indirimbo ihimbitse neza. Yeah, ako ngako. Bizaba ari indirimbo ifite injyana nziza, bizaba ari indirimbo itigeze kumvikana. Iyo ndirimbo ntabwo izaba ari slow, iyo ndirimbo ntabwo izaba ari zuruke, iyo ndirimbo ntabwo izaba ari kizuru, uko yarepeswe kuva isi yaremwa, Mana yayiteguye kuva iyi si yaremwa. Amen, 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 amen. Kutazajya agaseke ngo bature, ariko kubera iki mu rusengero iyo bagiye gutura banza bagashyiraho indirimbo ibashyira mu mwuka? Kugira ngo nyine ufashwe neza, ukurura ibyo Imana yagukoreye, ubashe kuba wagira icyo uyiturira nyine. Sawa, merci kandi urakoze, sibyo?